Ikaze muri zahabu ya twese dukomeje n'amarushanwa yacu mu rubyiruko ruhatanira kuba indashyikirwa mu buhinzi n'ubworozi mu ntara y'Iburasirazuba. Uyu musore ni Niyonsaba Pacifique atuye mu murenge wa Mutenderi mu kagari ka Kibare. Turacyari mu karere ka Ngoma. Ubuhinzi bwe bukora mu mudugudu wa Ndarage. Afite imyaka 24. Yatangiye ubuhinzi bwe mu mwaka wa 2015. Amaze imyaka 5 mu buhinzi. Abukesha byinshi twavugamo inzu, inka, isambu, ingurube ndetse n'imirasire y'izuba. Akorera ubuhinzi bwe kuri hektari imwe. Reka twinjire mu kiganiro twumve ubwema bwe na uko asobanura ibyo akora. Iyi ni zahabu ya twese kuri BTN TV. Tubaye ikaze mu kiganiro cyacu, kiganiro ni zahabu ya twese. Zahabu ya twese ni ikiganiro kimaze kuba ubukombe. Ni ikiganiro kuri ubu ngubu noneho turimo kuzenguruka intara y'Uburasirazuba tugenda tureba ese n'uruhe rubyiruko rwihangiye imirimo, n'uruhe rubyiruko rwayobotse ubuhinzi n'ubworozi muri rusange. Aho tugenda tureba ese ni hehe uru rubyiruko rwavuye, ni hehe rumaze kugenda rwigeza muri rusange, ndetse kandi tunashakamo urubyiruko ruzahiga abandi rukaba indashyikirwa. Urubyiruko rw'iwacu rugomba gufata iya mbere rukihangira umurimo, rukayoboka ubuhinzi. Kuri ubu ngubu turacyari mu karere ka Ngoma, turi mu murenge wa Mutenderi, ndetse turaza kumenyaho byinshi. Twasuye Pacifique. Pacifique ni umwe wahawe numwe mu rubyiruko rwahawe amahirwe mu karere ka Ngoma, aho agiye kutugaragariza ubuhinzi bwe. Ese yavuye hehe, ageze hehe, amaze kugera kuki? Kadukomeza n'ikiganiro cyacu. Hanyuma Pacifique, tumaze kukuvuga ariko noneho ndagira ngo ubanze wibwire abadukurikiye muri rusange. Amazina yanjye nitwa Niyonsaba Pacifique. Haba nkomoka mu murenge wa Mutenderi mu kagari ka Kibare, umudugudu wa Ndaraya. Pacifique rero noneho ndagira ngo wive muzingo, wahawe amahirwe mu karere kawe, urumwe mu bantu batoranyijwe bagomba guhagararira akarere mu marushanwa y'urubyiruko rw'abahinzi n'aborozi. Noneho ndagira ngo tuguhe umwanya wivuge imyato n'abadukurikiye babashe kumenya ese koko Pacifique ni muntu ki mu buhinzi. Pacifique ni umuntu nyine w'umuhinzi yabitangiye mu bintu atangira kuvuga cyane n'intore ariko bakumve rwose. Pacifique natangiye ntayerengemo, natangiye kuri pariseri genda nungura birangira ngeze kuri hegitari. Aho ngaho noneho nkuhe umwanya mwiza uratangira utubwira aho wavuye naho ugeze kuri ubu ngubu. Ni umuntu wahereye nkora ikiyede. Kuba ikiyede mbonye kitari kugenda neza mvamo njya gushomba ibyatsi, umuba nkushombera 2005. Pacifique, mu buyede bwawe wakoze ukorera ngahe? Ese hari ryari watangiye ako kazi ryari? Ibyo byose abanyarwanda bakeneye kumenya kugira ngo twumve se koko uyu musore w'urubyiruko yavuye he, yageze hehe. Ubuyede nabutangiye 2015 nkorera amafaranga 1000. Icyo 1000 mbonye kitari kongeza aho nshaka, mbivamo njya mu kazi ko gushomba ibyatsi. Ku munsi nkajya ninjiza inoti ya 2000. Ubwo amafaranga nyakusanyije nza kuguramo ihene 30,000. Ubwo ya hene ngeze igihe irakurira byana ndayigurisha, nyigurisha 50,000 ninjira mu kazi k'ubuhinzi bw'urutoki. Umuntu ariko nashyire muri silansiye wa telefone. Aha, Pacifique rero noneho uragira uti nagurishije ihene y'imyaka ndangije ya hene yanjye ndayigurisha mbonamo 50,000 ntangira ubuhinzi bw'urutoki. Noneho ndagira ngo utubwire ese Pacifique ndagira ngo utubwire nyuma yo kuva mu buyede bwawe ubwo buyede wakuyemo iki cyagutumye byibuze tugera kuri uru rutoki tubona uno munsi? Cya mbere kintu nakuye mu buyede, narakoraga nk'injiza inoti y'igihumbi nza gukuramo ihene, nkuyemo ihene bwo ibaho ngaho mbona bitari gukunda neza ndayigurisha ninjira muri gahunda yo guhinga urutoki. Nyigurisha abantu 50,000 ngura amafumbire ncukuza imyobo ntera urutoki. Watangiye ku rutoki rungana iki? Natangiriye ku nsina 80. Insina 80. Izo nsina waraziteye, ubundi nsina yerera igihe kingana iki? Yerera umwaka umwe iba yeze, igihe kingana n'amezi 12 iba yeze. Ubwo ni umwaka umwe. Noneho tubwire ubuhinzi bwawe kuri ubu ngubu ubukora ku gihe kingana, ubukora kuri ku buso bungana iki, kugira ngo twumve byibuze tuze kugera kuri wa musaruro, tumenye aho ubu ngubu urwunguko Pacifique abona. Ubuso bugezeho ubu ngubu ngeze kuri hegitari urebye
ntago yarenga ariko ni hegitari ariko ndahamya neza ko nzagenda nongera hakaguka kaba hanene. Hanyuma ku musaruro waratangira gusarura? Eh naratangiye nta kibazo. Hanyuma kugeza ubu ngubu iyo usaruye inshuro imwe ubona umusaruro ungana iki? Mu gihe kingana n'ukwezi se n'umwaka. Wowe iyo usarura ubona amafaranga angana iki? Buri turi imwe. Turi imwe yabiterwa n'ibitoki ko bingana. Iyo natemye nk'ibitoki 10 hari ibitoki batwarira kuri 3 bakanyishyura 30 byaba nko mu gihe cy'amezi 2 kasanga ngeze nko 180,000. Hanyuma ni iki wakuye muri buno buhinzi bwawe? Ikintu cya mbere navuga nakuyemo ni iyi nzu. Nabashe kwiguramo inka 250,000. Naguzemo ni sambu ya 2,500 ejo bundi muri uku kwa gatanu. Hanyuma se sora twabonye? Eh numurasire nari nkwibagiwe na. Hanyuma none urateganya kugera he? Kewe bitabaye hataje ibintu by'umwako. Teganya ko mu myaka 2 naba ngeze ku rwego ruri hejuru cyane ku buryo nahatana nkaba nk'uwambere mu murenge. Umwaka usura wizera? Mu buzima ibyo ntibiburamo. Umwaka uzumva mu buhinzi ni nk'uwe? Erega ahangaha ushobora guca intege abashaka kujya mu buhinzi, umwaka uba mu buhinzi ni uwe? Ashobora kuzamo nk'ikiza, hakazamo nk'uburwayi bwa kirabiranya, ubwo burebe bwa butajemo ndahamya neza yuko nagera kure hashoboka. Hanyuma ni irihe koranabuhanga waba wifashisha muri buno buhinzi bwawe? Ikoranabuhanga nkoresha ni ifumbire y'imborere no kugura ibisaso nkasasira nta bindi nyine nkazitaho nkazikorera. Ntabwo buhira se? Oya. Ntabwo ujya buhira? Izi insina zawe ni karemano? Okay. Hanyuma ni iki kuri ubu ngubu noneho usaba urubyiruko? Urubyiruko ndarushishikariza kuba rwafata isuka rugakora kaba rwatera imbere mu buhinzi harimo amafaranga pe ababumva babipfobya ko nta mafaranga arimo amafaranga arimo ahagije. Hanyuma kuri ubu ngubu wenda wavuga ko ufite nk'umutungo ungana iki wakuye mu buhinzi bwawe nk'umuntu w'urubyiruko uvuga uti njyewe ndahamye mu murenge wa Mutendere? Mu gaciro k'amafaranga mu myaka nk'ine mbimazemo ndahamye neza ko ntabora 5,000,000 ngurisha ibyo nakuye mu buhinzi. Ariko burya ni ukugurisha bitandukanye, ndavuga umutungo uri kuri ubu ngubu uri kidi kuri ubu ngubu ugaragara ntabwo nabura nka 2,000,000. Ntabwo wabura nka 2,000,000. Yes, reka tubabwire ko iki ni ikiganiro Zahabu ya Twese, turimo kugenda tugana ku musozo. Ikintu turimo turacyari muri ya marushanwa y'urubyiruko rwacu, aho urubyiruko turuha umwanya rukivuga imyato, namwe mukarukurikira kuri televiziyo kugira ngo noneho ubwabyo rubashe kuba rwakwiyereka Abanyarwanda, namwe ubwanyu muvuge muti uno muntu ni very good, uyu muntu ni bad cyangwa se ntago ari byo. Rero umwanya ni uwanyu mwebe mudukurikiye. Mbabwira ngo ndi Imana Yawunda Jean Paul, nshimira cyane Yusufu kuri kamera. Musore, uramutse ugize amahirwe yo guhagararira intara nk'intangarugero mu buhinzi, urubyiruko rwa tukajya tukubona uri umusitari mu buhinzi mu karere ka Ngoma yewe no mu ntara y'Iburasirazuba, ni iki wumva uteganyiriza umurenge wawe akarere kawe? Naho ugeza kuri byinshi nabafasha kugumya gukangurira abahinzi bagahinga nyine nkajya mu bakangurambaga tukabufasha tukazamura. Reka mbabwire ngo mu kiganiro Zahabu ya Twese uyu munsi twari turi mu murenge wa Mutendere, aho twaganiriye n'umuhinzi Pacifique. Pacifique ni umuhinzi w'urubyiruko kandi noneho mbabwira ngo ari n'umwe mu bahatanira kuba indashyikirwa mu ntara y'Iburasirazuba, aho by'umwihariko ano ari amarushanwa agamije guteza imbere urubyiruko kugira ngo namwe mugishyize amaboko mu mufuka murebe ko hari bagenzi banyu batangiye. Ni niyo mpamvu nawe ubwawe ushobora kugira uti ushobora gukura amaboko mu mufuka ugakora ugatangira ku kantu gato cyane ukagera kure. Reka mbashimire cyane rero mwese mwari mudukurikiye, mbanze gushimira cyane Pacifique witabiriye ikiganiro cyacu. Yego namwe murakoze. Kanshimire cyane mwese mwari mudukurikiye kandi mbabwira ngo ibiganiro birakomeza. Ku munsi w'ejo mwabonye urubyiruko n'ubundi rwo mu karere ka Ngoma, ariko noneho kuri ubu ngubu n'ubundi turacyari mu karere ka Ngoma mu murenge wa Mutendere. Uyu munsi yaba ejo ndakurarikira gukomeza gukurikira ibiganiro BTN TV igutegurira, by'umwihariko Zahabu ya Twese, aho tukomeza kugenda tureba ese abahinzi bo mu karere ka Ngoma by'umwihariko b'urubyiruko bageze he biteza imbere. Ni Imana Yawunda Jean Paul, bye bye, ciao ciao. Nshimira bagenzi banjye badufashe muri kino kiganiro, yewe tunashimira abagoronome bose bo mu ntara y'Uburasirazuba. Bye bye.